Ngo nguki? Ngira amibuke yo kwishima. Yo kwishima? Mfite ibyishimo se? Ari neza, nishima. Ntabwo gusa umuntu yatekerezaga ko Semuhungu ashobora kuvamo umuntu nk'uyu. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ntago umwanya wabaye muke cyane, ntabwo nsigaye nitabira ama event menshi. Kandi njya mbona Semuhungu akenshi aba yagupositinze. Ni nijoro, mba nagiye kunywa kamwe. Uranywa se? Yego. Inzoga buyoga? Yego. Ariko habona inzoga zidasembuye. Oya, genda nywa. Unywa inzoga zisembuye? Yego. Nanjye njye kwivuga, ntugakunde umusenzi nk'uyu nguyu ugenda abeshya abantu, agenda abwira abantu ngo bazane icya cumi. Ni urashaka Niyo icya cumi wanturiye. Genda gacubita isi. Imana yonyine yaranwaga. Non, c'est vrai. Njyewe uriya mukobwa, njyewe bwa mbere, Yesu we. Yarubatse, ni umugabo. Ese na Mbata nawe yubatse nawe mu Bugesera? Yewe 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 yewe, amabati yaragurutse, yaragiye kera, abaturage barabyaye. Biravugwa ko yabyaye ku mwana w'umukobwa. Nabyumvise muri space cyangwa se kuri YouTube, sinibuka, ni YouTube, kuri space narindiho, avuga ko umuntu babyaranye agifite imyaka 17. Mu gihe cyose rero ibintu bikimeze bityo, uje avuga hashize imyaka myinshi, abantu bagatangira kumwita kecurine wamwishinjeho, nawe warabishakaga, kuki ubivuze none? Ubwo se urumva bari bukureho ibimenyetso? Agafonti gasumba agasumba. Ubona muri iyi minsi cyangwa se muri iki kinyejana turimo, sex abantu basigaye bayifata gute? Nk'umugati se. Breakfast ni basic nk'umugati wariye. Ukakongera ukagura Blue Band wenda 800. Uratangaje bara. Njye sinzi ikintu nabivuga. Birakomeye ariko birashoboka. Icya mbere ni uko RIB yaba iri hafi yacu. Ikindi ni uko twaba dutuye hafi y'indera kugira ngo uzasara azavuzwe atarobye gutega imodoka, kuko muri mutwe yasara Ubuse byashoboka. twaturana n'indera gute na Mageragere? Urumva nabyo. Baba twashaka burigade. Ikindi, hagomba kuba ku irembo hari akazu k'irondo. Kandi noneho kugira ngo abanyerondo abanyerondo bahora mu gihe hafi aho. Hafi aho ngaho, ariko ubwo tuteganya ko byize na patrouille ya gisirikare Na atari igenda metero ku buryo bahora hafi. Kandi noneho kubera yuko ntizeye umutekano wanjye, nasaba leta ko impa imbunda. Reba hano. Baragutama, ejo urasanga ikiganiro, ejo urasanga Baba basetsa nabo, baba basetsa. Baragutama. Ababeshyi nta kiganda azi, usibye n'ikigande n'igiswahili ntacyo azi, kubera ko turi kwambuka umupaka nibwo umupolisi wa Uganda yabonye Melody ari guca ahantu hadacibwa, aravuga ati: "Pita huku." Melody aravuga ati: "Hukuhe se?" Aho ari hose nyine mu mwongozi. I never don't want to forget you, my baby. Uyu bagiye bapfa gukora. Ngo wamubwiye ngo iki? I will never don't want to forget you, my baby. Sinzigera nkwibagirwa na rimwe.